tano na mirongo itatu n'itanu aho kujya kuryamisha abana ndi mu nkoko umunsi kigali kasite umwaka umwe ibiri itatu ine itanu cyane nubwo wagira nte wayibuze wishaka ikintu nk'aho ari rushinge shaka ikintu kigali cy'imyaka itanu nyine ngwige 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 urumva ngo cyane nayikuye ngwige yari gifu yawe mu mahwa icyiza cyose gishoboka kugira ngo ubeho unezerewe niyo abandi bantu bose baba ku isi bataguhereza umunezero cyangwa imbaraga cyangwa icyiza ubaha batakikwishyura njyewe nzakora ibishoboka byose wishime nyuma y'abo bantu bose muraho neza umeze nk'ute njye umeze neza cyane nta kindi kintu turavugana baza ngo by this noneho rero Suzanne mubwiye ngo happy wedding anniversary uyu munsi nagize imyaka itanu y'amanyarwanda si y'amarundi si y'amongereza si y'amagande ni ay'amanyarwanda bro ndashima imana cyane ko itugejeje uyu munsi tugihumeka umwuka w'abazima dukora iki turi kumwe njye na Rusaje as you know uyu munsi muri kubona ko atari ishema umuntu uri inyuma yitwa Gisa ni umwana mbere nyina wabo uri kumfata videwo murabizi ko umunsi udashobora kurangira mu by'ukuri dufite ibintu twapanze namwe tuzabagezaho mu rwego rwo kwishimira imyaka itanu ndabibararikiye ariko ntabwo umunsi igihe warangira gutyo na konsomye mariage muranzi muzi ibyo ngomba gukora muzi icyo nshoboye ngomba kumutsamo ni agasimple geste mvuye mu bukwe urabona ndasa nabi na cunda yambogeye ariko it is what it is ngomba kubikora hinduramo utuntu dukeya ariko uyu munsi ntuducike mpande ntuducike si byose ntuducike tutavuze ko dukundana ariko Rodrigue ari hafi kuza ndashaka kubikora mu minota itarenze byibuze icumi kugira ngo agere hano ruku naza urumva uburetse kumufungura ubanza umbaze urumva ageze Inyanza kandi atwara mu minota itanu ashobora ko arangije abana n'abakingiranye bari kundunguruka hano kubera ko bahita babivuga yari ari kumpamagara bakabivuga ngiye kubitegura nitonze vuba vuba be with us rero natekereje gukabya ijoro iwacu tubyita gukabya ijoro iyo turi kumwe twenyine turi hano muri jardin imana yatwihereye nkamubwira amagambo meza nkamubwira ko mukunda turi ku muriro ibyo aribyo byose ndahindura ka outfit no kugira ngo mbabwire ko nari mvuye mu bukwe nzabereka iyo vlog nzayibereka nko kwa kabiri cyangwa simbizi tuzagenda tuguma ngiye kubikora vuba ngira amagambo nanjye rega nicyo kibazo cyanjye namuteguriye unako muraza kubibona ngiyi irimo indabyo noneho nabuzanye za orange noneho ngiye guhera hano ndeba hano kuko ndagushyiraho nyinshi ndashobora ko zuzuye ngiye gukora ni simple geste simple view ndagushyiraho utuntu dukeya by'ukuri kugira ngo aba yumva yaza agashyuhana nanjye gera hino kugira ngo abantu banyuhe urumva fasha aba yamaroye utuntu twe tw'indabo kamereza uramuhamagara pasha kuri meza de flowers akagira akaguhereza izi ndabo zigeza uyu munsi nashakaga iza orange kuko cyagiye nakoresheje z'umutuku so ndashyiraho utuntu tumeze gutya natekerezaga ko n'ahandi nakavuga kwashyira ariko turanje turanshiranze irizi warireze gera
sasu. Nongeye kuzana ga cake. Nzane. Gift. Nzane. Gift in the head. Nicho kunywa. Kundi. Kira magambo meza. Hagendonje. Ariko nago nashaka kumusugomba kunshika. Munyihanganire ijwi ryahindutse. Tsigaye mfite aba irondo ry'umwuga mu mubiri wanjye sinkigira abasirikare mfite irondo ry'umwuga tsigaye ndwara uko mbyiboneye kurwara gripe mu kwezi kumwe incurebyene ntago bisobanutse irondo ry'umwuga nihagararanye naryo ariko gift nasize mu modoka na cake nasize mu modoka kugira sikare tubibona akabivuka reka rero ngende kubizana Nturahure waramaji njyewe ndanwa akantu kunda kunwa mu rugo nta kibazo ubundi aze agira ngo ni keke yonyine nagoze tujya kota umuriro berarangiye muhe gift ndamusaze aze mfungure kuri kamera nabishaka hanyuma mubwire ijambo namugeneye tsutsa ubundi hari uko nabageze iri joro turi Satana mirongo itatu n'itanu aho kujya kuryamisha abana ndi mu nkuru z'i Kigali kugira ngo nta muriro tuzajyamo umuriro kugira ngo n'undi tuzajyamo Shine na Fox bagiye kuri ndebere Shine Shine oya umunsi wambanye mubi nari natekereje ibintu byinshi abashuti banjye harimo na Stella bazanyica ariko nta kundi nzabikora ikindi gihe kiracyahari turacyari mu kwezi kwa buki we kandi ni ukuri ntabwo bisaba ubushobozi bwinshi ntabwo bisaba ubushobozi bwinshi bisaba ubushake no kumva hari ikintu kidasanzwe ushimira mu buzima bwawe n'uwo mwashakanye kuko nibyo bijya mbere noneho ndwaye inkorora mu bantu ndakorora nk'imana Credit
reka nzibahe muri ramane ramane ba iteka ryose mbahamagara mbatunguye kandi bakaba bafite cake kandi ziryoshye noneho imeze nk'ivungurira biscuit biryoshye bidafite isukari nanditseho happy wedding anniversary to us cheers to the best life ever wow ever best life ever sibyo ushime imana cyangwa ushime umuntu wawe umwaka nurangira mukiri kumwe mu mwaraciye mu bikomeye imana iba yabatambukije ibintu byinshi umushimire kandi wica rusenge imana wishime wishime mu myaka itanu abantu baratandukanye ari benshi imyaka itanu abantu baba barapfuye ari benshi mu myaka itanu haba harabaye ibintu byinshi noneho mu myaka itanu mfite abakobwa babiri ni gute ntashobora kubyizihiza njyewe ndanyurwa kandi nshima imana ikibazo imodoka yavuga ariko siwabwiye umusanzu ndanyurwa kandi nishimira iteka ko uyu mwaka urangiye ndawishimira umara wanjye okay mfite akiryo sibyo iyo rashi nazikuyeho zandi zananiye kureba ariko murabibona ko nsa neza kamera mvuye mu bukwe yego nimwite ku ikanzu ku isa ngiye kuyikuramo se nyikuremo cyanyereke reka nyereke ahubwo reka nzane icyo kunywa ntereke hano hanyuma ntegereze umutware umuriro urashize reka badusaba izindi ubwo sikanyira reka mufungurire nawe arebe ibyo nateguriye papa we sibyo turi kumwe turi outside shamingazi uri umwana mwiza ufite agapuro keza bamufunguriye famiye kwa mukayirira turategura reka Ay, kubere siri kurije. Kuri gitse skyra ariko jya. Ari vuka pe. Usche vuka samu. Okay. Eh, kinari gucunga kuri mureba. Tere kare. Arika. Kamu. Karibu. Karibu. Papa, I'm not Talk away.
Sounds good.
ashobora kujya kubona amagambo nk'ayo ngo rero gusa ariko njyewe nyine ndi hano muri serivisi yawe nagusabye nyine kwicecekera wivugira ku nzoga yawe rwose nzanye umunsi wanjye n'impamvu nongera kuvuga ni nanjye wari ukubajije uko wiyumva no ku munsi w'ifata njyewe rero ndiyumva neza cyane mfite amashimwe buriya ni mu gitondo urabizi ko ari ukubwira amagambo meza buriya nawe mfite emosiyo nari maze gusenga maze kurira usinziriye maze kwiririra kabisa uhita utekereza ugacamo mu nshamake y'ukuntu wahisemo uwo muntu ukuntu mwabaye umwaka wa mbere mwabyaye umwana mwabayeho kabiri wa gatatu wa kane ukareba ukabona imana irahambaye ukareba uwo muntu umaze kukumenya kukwakira kukwihanganira kugukunda uko uri ububi no mu byiza ukabona ntacyo wabengana ugashima imana kandi ndagushimira cyane ko wabaye indashyikirwa wabaye umugabo mwiza buri muntu wese yatekereza mu myaka itanu niyo mpamvu njyewe nta kintu abantu bose kuri YouTube niho kuri jotinzi niho imana yaduhaye famiye iruta iyo twavutsemo cyangwa iyacu bwite hari ikintu bibigisha umaze guhura n'abantu benshi bakajya babwira dukunda ukuntu uganiriza umugabo wawe ubwira amagambo meza bituma nyine natwe twumva ko twakagombye gushima abantu tubana umunsi ku munsi ntabwo rero mba mbikoreye kuri show kubibwira abantu urabizi ko niyo kamera idahari ntabikubwira ariko ndagira ngo ushimire muri iyi myaka itanu wambereye umwarimu mwiza wo kuba umuntu cyangwa ufite ubumuntu uri umuntu nyine byoroshye kuba wabana nawe byoroshye kuba wakunda urakunditse kandi nawe urakunda wowe icyo utanga gihereza umuntu umwenda ukomeye wo kugira ngo nawe akwiture neza n'abandi bantu bose baba batabibona neza batagukunze batankunze usibye ko utagukunze sinzi ko yaba nkunze yaba mbeshya ariko njye nzagukunda mu mwanya wabo wose nzakubaha mu mwanya w'abantu bose uzi baba bakubaha n'abatakubaha njye nzabikora hanyuma nzakubahisha kandi nzakora ibishoboka byose isezerano ubu nibwo ngenda ndifiringa hari akantu nagombaga gukora sinzi nyine imyaka yo kubyara kurera kujya guteka karasohoka ariko ushonje uhishiwe icyiza cyose nzagikora icyiza cyose gishoboka kugira ngo ubeho unezerewe niyo abandi bantu bose baba ku isi bataguhereza umunezero cyangwa imbaraga cyangwa icyiza ubaha batakikwishyura njyewe nzakora ibishoboka byose wishime nyuma y'abo bantu bose kandi ndabizi ko bizaba bifite minini kurusha abo bantu njye nzaharanira ibyishimo byawe kugeza nshyize mu mwuka naho mujye kurya keke hanyuma rero ndagushimira amagambo ni makeya ntabwo afite menshi kabisa nubwo nashatse kubyandika umwanya numva sindi konsantere neza nari mfite umukwe nambaye mu gitondo twabyutse saa kumi n'ebyiri tugenda sikayiza twabyutse saa kumi n'ebyiri tugenda sinabona uko mbyorganiza neza ariko nagombaga ko uyu mugoroba hari utatubera usanzwe si byo kubera ko saa tanu mirongo itanu saa sita zuzuye twari turi gutwikurura twari turimo turatwikurura ngira ngo turi nko kurya saa munani twari twinjiye urumva ko nyine dukoze mu gihe cy'icyanyacyo
nabikoze mu gihe cya nyacyo ntabwo nakwemera ko uyu munsi niyo waba warapanze ibindi byawe ku bwite nta kibazo ariko uyu munsi uwo munsi ngira ngo njye nawe twavukiyeho bya nyacyo nibwo twabaye umwe nibwo Imana yaduhaye umugisha ababyeyi baduha umugisha baraduherekeza ndabyibuka ababyeyi bacu mama Cleo bakaba baraduherekeje batugeza mu rugo barakumva bati ijoro ryiza nyagasa nabo bakira ndabyibuka bajyana amajwi ewa ni saa munani bari bafunze bati ubu ni nk'aho bagize batya ati urugo rwanyu rubaha umugisha baduha umugisha kibyeyi turubaka twaratunze turatunganirwa twarabyaye turabishimira imana twabonyemo imana mu byo ukora turashima imana nagira ngo uyu munsi arangira gutyo ariko iyi jaride se wayubatse ndashaka ngo ushakemo gesite yawe imana genda ushake hari kavi bamuhanura ngo ndajya kuyihiramo usigaye ufite nayo kubura genda nyine ubishake urayibona nugera urayibwira ntase ndaza kuyibura ariko nta kintu utavuze urahita uvuze induru icyo ngicyo sinzi n'icyari cyangwa wigikora tugute zitaroshe se nubwo wagira nta wayibuze wishaka ikintu nk'aho ari irushinge shaka ikintu kigali cy'imyaka itanu nyine ngwige urumva ngo cyane nayikuye ngwige ariko disi niyo nyishyira aha hanini ariko wamenya isa yinjoye inzu ukuntu uri gushakisha ufite ubwenge se ariko ndategura barahe dukomeze nyine shakisha murangire se ndangira ubwo two muri iki gice iki ese ubu ngubu iki ngiki rwanda nakuramo ikintu gute kuko se jya urebe umugabo wanjye rero njya mutuma n'ikintu atakibitse akagenda akareba uku nyine ari kureba ngo ntakibuze none do gwiki yari gifu yawe mu mahwa gufashe se eyi kirisipi yacitse nabuze umwanya wo kubifungisha ibyo ibi byose ni ibyange se none ibintu by'umwaka imyaka itanu n'iby'umwaka umwe yezu wambaye harimo umunsi wa mbere umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu kugeza ku wa jana magana atanu ya yindi yose birimo aho ngaho urumva bitari hehe thanki yu merisi boku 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 merisi merisi boku merisi boku merisi yose uragwa gisa ariko njyewe byahise tumuba sipeci rayisi ntigire ikigo cyo cyane yagaye nifite ubwenge bwo mu rwanda ndabonamo ibintu byinshi cyane harimo ibintu bemereye kandi niba ushaka urabyerekana n'ushaka ntubyerekana nzabyerekana nzagaruka uyu munsi ntabwo byerekana se ntabwo byerekana nzabyerekana reka nzagira umunsi reka si ubwo ndapfuye ndashize ubwo ndakwitanze nyine nkoze inyuma yawe naba nkoze ibintu ndategura ibintu byinshi byiza abantu bazarindira bazamuye
yego nge nibyo rero nashaka kubira urabizi ntabwo njya mvugira ku inzoga y'abandi sinavugira keke 15 reka ubusije kabisa nagomba kwa gift umbabarire ntabwo nayo funyitse uko bigomba nagomba kwipfunyika umwaka umwe ibiri itatu ako byose bihumbuye hariya kandi ndabizi neza ko ari ukunda ukeneye uri bwishimire urabeshya I swear to Lord wiki kandi urabizi ko ntabwo njye ntanga ngono ndaguha wiki ewe umve ko ikintu kingana kuri sigore imyaka Ndabizi ko nawe ntabwo njya noroshye kandi ndagushima utangoye njya kubigura umbaze ngo ngiye he nakubwiye ngo ntabwo bigureba aho ngiye ngo narengiye nagiye muri kiva mu kiva kiva kondekisheni ngenda n'ahandi hantu mu tuntu muri karitsiye batubuze tugomba kutikuma kugira ngo ndebemo utuntu twiza tubereye umugabo Shimere, Kandecher, Jena Masaya Kuze, Jena Kuita Kujan, Gwene Kusi Jirasi. Tabu Shimilanje Magamake, Nani Umudisha, Zadi Musu, Kachimbe. Anje Nakukunda Chani, Anda Kushimia Kuna Kitana. Mwakazi Rehera, Cheers. Nani Zumbaye Cheers. Ndabashimiye abadiyotirizi bose badukurikiye ibintu bijya mu isomo gato n'akanini unyurwe kandi ushime Imana kandi ushimire umuntu wawe si n'ibyo gusa jya uremo ibihe byiza ntibisaba ibya mirenge jya uremo ibihe byiza n'umuntu wawe bizagufasha kuba hamwe ukreya memories zanyu ku buryo nyine muba muri bonde ikomeye turabashimiye turabakunda gisa wakoze gufata telefone amasaha ijana shema yananiwe ntiyari ku bundi yagombaga kuzara bisi ariko yananiwe uyu munsi wakoze ariko turashimira gisa umufollowing kuri Instagram yitwa Dola Patrick sibyo turabashimiye Imana ibahe umugisha turashimiye urukundo rwanyu turashimiye ibintu byose mutugezaho kandi nago muvomera mu rutete tuzajya duhora tubaho ibyiza mukwiye ko muri abantu beza bye You do not have to be good Even the best of us have been misunderstood So get up under your feet The sun is shining repentance through the leaves. Its rays will wash you clean. I'm walking slowly, I'm taking my time. All I lack of talking is starting to rise.